Nitwa Uwimana Josephine nkaba nturuka mu Rwanda rwa Cote d'Ivoire ariho mpagarariye abanyarwanda bari muri Cote d'Ivoire. Izina ririvwira umushyikirano ni ikintu gihuza abantu kikahuza ibitekerezo tukungurana inama aho tuvuye aho tugeze dufite na vision yindi y'ibyo tuzakora ubutaha mu myaka iri imbere. Umushyikirano tutezeho byinshi cyane. Icya mbere ni ugushyigikira Perezida wacu Paul Kagame. Dutegereje ko dukomeza tukafata iyo nzira nziza izatugeza ku bindi byinshi biri imbere byiza ari byo u Rwanda rwiza.